ibihe byiza ukurikira Kigali News ya 25 nize komeze neza mu bice bigiye bitandukanye nize kwamaze gukora subscribe like share ndetse na comment of course ndwa check tu ishyaka ndetse n'abana ukina n'abanyana sura batandukanye mu bice bigiye bitandukanye sibanganya ibyo nasenye nanga isa na mitima kubankurike nguru urabamagaye nizere ko mumeze neza cyane ndimo neza ndaturika ndashwanyaguza buri kimwe cyose kiza cyane kiri ku murongo alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah laza toma salatu na jamina muslimin ndashimira Imana cyane kandi yahabaye yakoze byinshi bigiye bitandukanye mu minsi itari micyane rimaze ndwaye ariko ubu nagarutse mvuga ati nitwigera tunanirwa kereka iyo twigirishije nizere ko mumeze neza cyane tariki 11 ukwezi kwa 12 umwaka wa 2023 umwaka urimo urarangira ugeze ku musozo arabura iminsi itageze muri 19 twinjire mu mwaka mushya muhire mumeze mute subscribe like channel comment mwarazukoze Abanyarwanda mumeze bute abadiaspora mwese nizere ko mumeze neza cyane muri rusange ino audio rwose ni recording iwanjye mu rugo nizere ko kandi uyumva neza cyane mwijwi rirangure mwijwi ririmo speed nyinshi zitandukanye kuri no mihanda hariho byinshi byetandukanye ariko nimba wararwaye indwara zidakira nimba urya mu mihango ikaba idakama nimba gutera akabariro byarakozaniye nimba uhorana stress nimba uvuga ati mfite inyatsi nimba ujya mu kazi bikanga nimba warabuza akazi bikanga nimba ukunda ugukunda cyangwa wamukunda ntanabikwereke akaba akuryarya nimba warahubujwe amasambu yawe ugahuguzwa bigiye bitandukanye wajya mu manza ugatsindwa hamagara kuri 0719 uhamagare muganga gakono ni 0719 akorori kaka abari mu mahanga umwohereza amafoto yawe ndetse n'amazina gahita gora gahunda zigiye zitandukanye nawe n'umushaka ko twabamariza screen zacu ziriho inomero zanjye ni 0788280395 ni nomero iva ku murongo ndetse na WhatsApp ihoraho ushobora kwandika please 250 nkagwamo neza cyane mu kanya gato ku murongo wa telefoni twavuganaga n'umunyamakuru witwa koresha umwanya koresha time ndagusubize cyane ari mu gihugu cy'ababanyi mu gihugu cy'abaturanyi mu Burundi arimo arambwira ibyabaye byose kuri Nyaxo mwumvishe rwose uyu Nyaxo yitambitse imodoka y'umukuru w'igihugu cy'Iburundi byinshi byaravuzwe hari amakuru menshi abanyarwanda batazi harabagiye babisobanura harabagiye babisesengura harabagiye bavuga byinshi byetandukanye nimwabasha kumenya ngo wagwanda ibyagize bitekoresha umwanya ku murongo wa telefone turamufite twaganiriye byinshi byetandukanye muraza kumwumva neza cyane kuri ino mihanda ariko hakomeze ko ikintu cy'amashari ikintu cy'inzangano yewe muntu uvuga ngo mfite inshuti yawe uzayibona mu byiza uyibone mu byago uyibone mu gahinda uyibone mu moro byinshi bigiye bitandukanye nibwo uzamenya inshuti yawe muri rusange izo nshuti muzabizimenye neza cyane niyo mpamvu umunyarwanda avuga ngo mbwira uwo uriwe nkubwire uwo mugendana icyo reka tukiveho nizere ko mumeze neza bari mu Rwanda rw'imisozi igihumbi ingabo z'u Rwanda ziri Boderegado nizere ko iziri Sudani nizere ko iziri mu mutekano ugiye utandukanye mu bihugu bigiye bitandukanye nizere ko mumeze neza namwe muri mu gihugu cy'u Rwanda Rwanda Defense Force ndabasuhuje mu nkengero zose z'ibice bigiye bitandukanye iburasirazuba amajyepfo amajyaruguru n'iburengerazuba mwese hose mamuhari dusuze ingabo z'igihugu ziri mu ishyamba rya mera neza ndetse n'iziri mu irebero n'izirikako n'izirikavumu n'ahandi heshi agiye atandukanye mwarabyumvishije ku mbuga nkoranyambaga uwitwa Nyaxo azwi muri comedy guhera mu mwaka wa 2010 Nyaxo mwaramumenye muri comedy zigiye zitandukanye Nyaxo muzi neza guhera mu mwaka wa 2018 Nyaxo agirwa cyangwa
ashyirwamo agatege cyangwa ashorerwa amafaranga muri sinema ye, aho uwitwa Itugezeho mipangu icyogera mu nkuba umwami w'abagore wari umaze amezi agera muri 5 ari mu gihugu cy'u Rwanda. Ubu ngubu akaba yarongeye kuva mu Rwanda asubira mu gihugu cy'Amerika aho ajya gushakisha ubuzima. Uyu yamuhaye hafi ndetse aba hafi y'abagiye batandukanye muribuka icyitwa X Nation. Itugezeho mipangu icyogera mu nkuba umwami w'abagore abaga arimo cyane n'izindi filimi zitandukanye. Murabizi imizimi yitwa Metere Nzovu yagizemo uruhare rugiye rukomeye, byinshi na byinshi bigiye bikomeye. Uyu nguyu niho twamenye Nyaxo. Kuri ubu Nyaxo yavuye mu gihugu cy'u Rwanda yerekeza mu gihugu cy'abaturanyi. Abarundi rwose ndabasuje ari mu Ngagara, mu Kamenge, mu Kibitoki n'ahandi hatandukanye. Nyaxo aragenda agiye kureba abakomediye bagenzi be, ndetse dore ko yavuye mu Rwanda afite itsinda rigiye ritandukanye rigari ryabo bakoranaga amafilimi. Ndetse Nyaxo amakuru ubu atugera nuko Nyaxo afungiwe Burundi amaze iminsi 4 atawe muri yombi nyuma yuko agiye gukorera. Nyaxo yagize gutya ajya mu muhanda bakoreramo filimi, umuntu umwe araza aramubwira ati mubanyi muvandimwe munyarwanda rwose ijya ku ruhande ahanga muri gukina filimi, umukuru w'igihugu cy'i Burundi agiye gutambuka. Nyaxo agira gutya amwima amatwi, haza uwa kabiri amubwira ati Nyaxo umukuru w'igihugu umushyikiranganje agiye, niko bavuga kirundi rwose mumva neza gukora amakosa rwose muze kubabarira, agiye gutambuka. Nyaxo ati urabizi neza ko ndi umwana w'Ikigali, ndi umwana byose rwose ibyo ngibyo buretse gatoya. Aragenda, haza uwa gatatu ati muve mu nzira mujye ku ruhande mubugamye mujye ku ruhande mutango umwanya gato, umukuru w'igihugu agiye kunyuraho. Nyaxo arabati iwacu ni Nyamirambo, iwacu ni KGL, iwacu ni mu Biryogo rwose buretse gato mubwire abategereje, hanyuma nishutungire. Ako kanya kibura iminota 20 umukuru w'igihugu anyuraho. Nyaxo yahise atabwa muri yombi, nago tuzi ngo ni polisi yamuteye muri yombi, nago tuzi ngo nabashaka kurinda umutekano wa president abo ngabo abajepe, nago tuzi niba ari bamuteye muri yombi. Nyaxo abagize bucyafunze umutwe, nimba yari yanyweye ibaba nago mbizi, nimba yari yanyweye urwunge nago mbizi, ariko buryo iyo umushyitsi mu gihugu kitari cyawe ubasha kugenda neza ndetse no kwitwararika. Kuri ubu ngubu nagerageje kuvugana n'umunyamakuru mugenzi wanjye uri mu gihugu cy'u Burundi, ndetse amakuru ubu ngubu tugeraho nuko Nyaxo adafunzwe wenyine. Hari umuvandimwe muraza kumwumva mu majwi w'umurundi, uyu nguyu niwe wari gukora ikijyanye no kwambika Nyaxo ni imyambaro, nkuko muza abahanzi benshi bo mu Rwanda ndetse n'abanyamakuru bagira gutya bakambikwa n'abantu baba baragize gutya bagakorera ikofi yabo bakajya kurangura amasitire atandukanye bakambika abahanzi. Uyu nawe yatawe muri yombi ahura n'isanganya muri icyo gihe, ariko abarundi ntabwo bishimiye itabwa muri yombi rya Nyaxo, ariko nanone banenze imyitwarire ye n'uburyo yitwaye n'ibyo yagaragaje mu gihugu kitari iki. Reka dushyiremo iri jwi hanyuma tuze kugaruka tubabwira ngo wagwa n'ibimeze bite n'andi makuru ari muri ino mihanda igiye itandukanye ya Kigali, ndetse tuzajya tubabwira byinshi bigiye bitandukanye. Nitugirirwa amahirwe muzamubona video ziza ziri hirya no hino, ndetse mu kanya gatoya maje gukora ikiganiro kivuga ko uwitwa Pastor Claude ari umukobwa rwose wagize gutya avuga byinshi bigiye bitandukanye, avuga byinshi ngo uburyo yamwatse ku nsutsu, ngo uburyo byagendaga kundi. Nuko bati nanjye na data yari umupasiteri, ariko ndebye ubweswe n'ubutekamutwe bw'abapasiteri b'iki gihe yagize gutya nigira ku ruhande. Ndacyari Isaka Manager, iracyari Kigali News 5. Ndacyakubwira ko indwara nyinshi ugiye ufite, nimba waba ufite inyatsi, nimba uterana none akabariro bikanga, nimba waranyazwe imitungo, nimba warakunze umuntu nagukunde, amagara kuri 07949 cyangwa umwandikire kuri WhatsApp. Nanone nkuko mwagiye mubikurikira ku mbuga zitandukanye, uyu nguyu ni umurundi uri mu Rwanda afite channel yitwa Murundi TV, munyarikiye
mukoreye subscribe. Yavuze byinshi byetandukanye, uburyo yabanye na Nyaxo, uburyo Nyaxo yamwakuye akamushyira muri filime, uburyo na Kiramani ataje kumubera umwana mwiza cyane, akaza kumuriraho hiti kamuzamukiraho. Kiramani azamukira kuri Murundi, dore ko Murundi imihanda imaze imyaka myinshi yagiye avuga byinshi byetandukanye. Mu kiganiro kindi cyahise kuri Kigali News 150 turacyashakisha ko umwanya twaganiriye, ariko ihuza nzira cyangwa tekinike cyangwa tekinoloji y'abazungu birimo biratwangira cyane, ariko turakomeza dukurikire buri kimwe cyose kigiye gitandukanye. Ese umusitari niki? Ubusitari bwaguteza ubuyobe cyangwa insaganya? Katuba tugarewe koresha umwanya twumve ko tuza kumwumva, hanyuma muze kumva ijwi ryiza cyane. Kigali News 25. So abadukurikiranye nuko Nyaxo afungiwe muri gereza yitwa documentation, ariko akaba amaze iminsi igera muri 5 afunzwe, akaba ariko mu minsi mike amakuru hari 90% ariho agomba kwerekezwa muri gereza nkuru y'Iburundi. Mutwihangane bari ku Kigali News ikoranabuhanga ryanze amajwi yakoresha umwanya twakoresheje kuri WhatsApp tuvugana ko byanze, ariko tuzabageza mu bindi biganiro bigiye bikurikira. Nuko ubungubu Nyaxo afunganywe bari kumwambika imyenda yari kuzakoresha filimi zigiye zitandukanye hari Burundi, dore ko na Nyaxo yaragiye akurikiye mu komedi wavugije induru nyinshi zitandukanye, babiciye bigacika, ariko muri minsi nawe ntabwo yarakivugwa. Ubita Ismail Gasore niwe yari yarakurikiye. Hari benshi bajya bavuga kuri Nyaxo bigiye bitandukanye, hari byinshi byagiye bigarukaho bigiye bitandukanye. Reka mbashimire kandi nizere ko mumeze neza cyane, mukomeze mugire amahoro n'amahirwe, muhahe muronkwe, kandi mukomeze mugire ishya n'ihirwe mu byo mukora byose. Imana yirirwa ahandi igatera Rwanda ikomeze ibane namwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Of course tukacheka tu isyaje kirana abana ukina n'abanyina sabatandukanye mu bice bigiye bitandukanye. Nizere ko mumeze neza cyane, inshuti abavandimwe abafana banje muri rusange. Inshallah munye commentaire nyamara mutubwira ati duherera ngaha uko wabyumvishe, utange commentaire, ariko dukomeze dusabire umunyarwanda mwene wacu, mukomediye mwene wacu Nyaxo, Imana muri cyoroshye afungurwe. Ariko nanone ubusitari n'ubuzatumeninda ejo bundi aburi Kanyama yaye, ejo bundi buri umumotari, ejo bundi buri mu cyaro cya Ramani.